Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madamu, ndabashimira aka kanya mumpaye kugira ngo nsangize abantu bari hano urugendo rw'agahinda n'imibabaro nanyuzemo kugira ngo mbashe kurokoka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Munyemerere mbanze nivuge. Nitwa Theoneste Ngironsanga, nkaba mvuka mu cyahoze ari Perefegitura ya Cyangugu, Komine Gafunzo, Segiteri ya Shangi, Akagari kari Gasharu. Uno munsi ni Umurenge wa Shangi, Akarere ka Nyamasheke, Intara y'Iburengerazuba. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbere ya Jenoside gatoya, imiryango y'Abatutsi n'uwacu urimo ku musozi w'iwacu ni imiryango yari utunzwe n'ubwoba kurusha ikindi kintu icyo ari cyo cyose, kubera ibihe twarimo ubona ko bikomereye abantu. 64 sogokuru Muvugabigwi baramwishe, bamujugunya mu mazi mu kiyaga cya Kivu. Mbere ya Jenoside gatoya, babyara ba papa bari batuye Imururu, uwitwa Bucyana perezida wa CDR yapfuye, barabasenyeye, ibyabo barabitwara, barabamenesha, bahungira muri Centre de Pastorale Inshuti muri Katedrali ya Cyangugu. Natwe aho twigaga ku mashuri twaratotezwaga, abana twigana bakadutoteza n'abarimu bakadutoteza, bagira bati: "Bene wanyu bateye igihugu, ariko muzabyishyura." Twabaye mu bwoba, umuntu akabona ko byanze bikunze hari ikintu bihatse kandi gikomeye. Intandaro rero cyangwa imbarutso iba urupfu rwa Habyarimana ku itariki 7 z'ukwa kane 1994. Mu gitondo tubyutse, twategaga amatwi radiyo, twumva nyine ko Habyarimana yapfuye. Papa yari mwarimu, yari umuntu ujijutse, yahamagaye abavandimwe be arababwira ati: "Ikiza gukurikira kuri ibi ngibi nta kindi, ni urupfu, nimureke duhunge." Niko byagenze, kandi arababwira ati: "Duhunge dutatanye." Ndabyibuka, jyewe niwe twajyanye, najyanye na papa na mukuru wanjye na murumuna wanjye wo kwa data wacu, yerekeza mu gice yigishagamo ahitwa i Mukoma, muri segiteri ya Mukoma. Twaragiye, tugezeyo ku itariki 9, duhungira ku rusengero rwa ADEPR, niho twasanze Abatutsi bo muri ako gace bose bahungiye. Tuhageze, ba nyiri urusengero mu gitondo ku munsi wakurikiyeho baraje baradusohora, baravuga ngo ntibashaka ko amaraso y'Abatutsi ameneka muri urwo rusengero, ngo nidusohoke dushake iyo tujya ku misozi. Twasohokanye na papa, atureba mu maso. Ubu nibwo njya mbibona kuko nanjye narabyaye. Arangije adusezeraho. Mumbabarire. Adusezeraho, ahagarara hanze, aratubwira ngo nitujye kwa masenge wari ushatse aho ngaho i Mukoma. Naraminutse, mpindukiye murebye, azamura akaboko adusezeraho. Ntabwo twongeye kumubona ukundi. Twakomeje urugendo tujya kwa masenge. Tugeze kwa masenge dusanga babasenyeye inzu nini bayisakambuye, bari mu kazu k'igikoni. Twaharaye ijoro rimwe na masenge na babyara bacu. Ku munsi ukurikiye Interahamwe ziza kuhadukura, zitujyana ahantu bari bakusanyirije abagore n'abana. Abagabo ubwo bari barakwiye imishwaro, birumvikana. Ku itariki 12 mu gitondo habyutse kadode, abantu bavuga amatangazo y'ubuyobozi, bakangurira Abatutsi bose bihishe kuva mu bwihisho bakajya mu nama yabereye kuri segiteri ngo yo kugarura umutekano wa hehe. Abatutsi bagiye kuri iyo segiteri b'abagabo bose, nta n'umwe wahavuye. Uwitwa Bahati Enoki barahamwiciye, baramubaga, barya umutima we barawotsa. Ngo ubwenge afite budapfa ubusa. Abantu barabafungiranye, babashyira muri segiteri, bamenamo essence, bashyiramo za grenade, barabica, barabarangiza, nta muntu n'umwe waharokotse. Aho twari turi mu giturage, ubwoba bwakomeje kwiyongera. Cyakoze turimuka, tuvaho tujya ku rusengero rw'Abadive rwari aho mu Gahinga, turahirirwa. Bigeze nka saa 5, Interahamwe ziraza n'ubundi, zibwira abagore bari bahari, abagore bumva nibo bari basigaye, ngo nibazana abo bana bareke kwicwa n'inzara, bajye kubaha ibiryo bari babazaniye. Ariko nta biryo bari bazanye mu by'ukuri, yari stratégie yo kugira ngo abantu begerane, batoremo abana b'abahungu, babice, babamare. Niko byagenze. Baradusohoye. Ngewe nkumva koko ko bazanye ibiryo. Nanjye nari umwana, mfite imyaka 14, numvaga bazanye ibiryo koko. Ndavuga nti: "Reka njye kurya ku ibyo biryo." Njya kuri wa musitari, bavanamwo abakobwa babasubiza ba nyina, twebwe abahungu batujyana ku cyobo, badushyira ku murongo. Twari abana benshi bagera nko mu 120, ndabyibuka. Baturuka iruhande batema. Interahamwe yitwa Gasota yari yashyize igiti ku mwobo, umwana yaramukururaga akamurambikaho ijosi, akaritema rikagwa muri uwo mwobo. Nari ndi kuri uwo musitari, nganiriza urupfu, ngewe ndaruganiriza, ndarubaza ngo: "Wa rupfu we, uku niko ngiye gupfa?" Ruransuzugura, ntirwansubiza. Icyo nakoze, narihanganye. Ariko Gasota yubuye amaso, yihanagura amaraso mu maso, areba muri wa musitari, arambona, aravuga ngo: "Iki cyana si cyo kwa mwarimu Kageruka? Ngo urakora iki hano? Batubwiye ko iso yahungiye ino, ngo va muri uwo musitari, wowe urabanza utwereke aho so ari." Abamvanye muri wa musitari, arakomeza aratema. Indi Nterahamwe yari aho yaramwegereye, sinamenye ikimubajije, imfata akaboko irantwara, imvana muri uwo musitari, anyura inyuma y'urusengero, anjyana iwe yari atuye hafi aho ngaho. Arambwira ati: "Nturi umwana wo kwa mwarimu Kageruka? Hano uzahasiga ubuzima. Shaka ukuntu uva muri iki gice usubira iwanyu i Shangi, i Mukoma byakomeye, ntabwo wabona uko warokokera." Niko byagenze. Narihishe uwo munsi mu ibyo bishyimbo, hari igihe cy'imvura nk'iyi ngiyi nyinshi cyane, nihisha mu bishyimbo. Ku mugoroba nsubira kuri rwa rusengero kureba abavandimwe banjye twagendanaga babiri, nsanga baraharimo, ntacyo babatwaye. Ndabafata, tuva i Mukoma dusubira iwacu i Shangi aho twavukaga. Nimbabwira kugenda, mwumve ko nabyo byari nk'urupfu, kubera ko bakoraga amarondo ku manywa, bagakora amarondo nijoro. Mu by'ukuri kuva ahantu ugira ahantu ujya byari bigoye cyane, wari umusaraba. Ariko urwo rugendo nararugenze kuva iwacu, kuva i Mukoma njya iwacu i Shangi, abahazi ni urugendo rw'iminota nka 30, ariko nahagenze amajoro 2 n'umunsi umwe. Amajoro 2 n'umunsi umwe. Bwankereyeho ngeze mu irimbi ry'ahantu bita i Gafuba, turahirirwa, turahihisha. Bugorobye turongera turasindagira. Byasabaga kugenda, wakumva abantu bavugiye aha ukaryama, ugategereza ko batambuka cyangwa baceceka. Tugeze iwacu i Shangi mu rukerera, nigira inama yo kujya kureba papa wo muri batisimu, niho nari mpingukiye. Ngezeyo ndakomanga mu rukerera, umugore aba ariwe unkingurira. Amaze kunkingurira, ankubise amaso ararira cyane, amarira menshi y'umuntu w'umubyeyi. Arambwira ngo bari bababwiye ko twapfuye, ati: "Ariko ntabwo byakunda hano, ntabwo nahaguhisha, kuko na so muri batisimu nagera ahangaha arakwiyicira." Icyo nakoze, yanshyize n'ubundi ahantu, arampisha mu bishyimbo hafi y'inzira ebyiri, yamanukaga n'iyatambikaga munsi, ndahaguma. Ariko nza gusanga naho ndi buhasige ubuzima n'abo bavandimwe. Dufata icyemezo cyo kuhava, twinjira mu ishyamba ry'umuzungu, ahantu Abadage bageze bwa mbere mu Rwanda, hari iwacu i Shangi. Tuva muri ibyo bishyimbo tujya mu iryo shyamba, ni ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu. Twarirutse, twarashinguye, turiruka. Bwari bwakeye, harabonaga. Dusanga umwana utuzi wo muri karitsiye ari kuvoma ku Kivu, avuza induru, aravuga ati: "Mutabare, mbonye Abatutsi bo kuba mwarimu Kageruka, mutabare, mutabare." Interahamwe ubwo zahise ziduhomboka inyuma, twinjira muri rya shyamba nazo zituri ku mugongo. Dusanga ahantu bari barakase ibyatsi bya pasiparumu, ikirundo kinini cyane, tubyinjiramo, duseseramo hasi. Baraje badushatse muri iryo shyamba amasaha atari munsi y'2, bazeyutse batubuze. Baragenda, ariko ntibagiye gusa, basize cya kirundo cy'ibyatsi turimo bagitwitse, baragitwitse, umwotsi udufunga umwuka. Ariko Nyagasani, urumva imvura nk'iyi utwitse ibyatsi byo hejuru, hasi haba harimo amazi, ntabwo umuriro watugezeho. Twagumye mu ibyo byatsi, tuza kubivamo ku mugoroba. Ariko inkuru y'umwana isubira inyuma. Wa mubyeyi, mama wo muri batisimu, yaravuze ngo abantu bari guhungira i Shangi ku kiliziya, niho bazarokokera. Ubwo twashyize nzira tujya i Shangi n'abavandimwe, turagenda. Iryo joro ntitwongeye no kugenda twihishahisha cyane, twaciye mu muhanda nyabagendwa, turagenda. Tugiye kugera kwa padiri i Shangi, tugwa kuri bariyeri y'Interahamwe yitwaga Bonaventure, nawe yari mwarimu. Dusanga bacanye ikibeya, bari kurya inyama muri urwo rukerera, banywa za byeri, bafite amalisite, basoma abapfuye, abatarapfa, ibintu byose babaga babifite. Jenoside yari yarateguwe, ababihakana barabihakana, ariko yari yarateguwe. Bahita babwira Bona bati: "Dufashe abana ba mwarimu mugenzi wawe Kageruka Emmanuel." Ati: "Nimubabike, nimbyuka ndabica." N'ubundi ndongera nganira n'urupfu, ndarubaza ngo igihe nirukankiye nkaba nari ngeze aho abandi bari, ubu naha ngiye gupfira? N'Abatutsi bari barahunganye inka kwa padiri, Interahamwe zikaza kuzibaka zikazijyana. Muri icyo gitondo hari abari bavuye kwambura abantu inka aho ngaho kwa padiri, bazimanura, bazikubita, bazirukansa. Ba bantu bari baducunze ngo Bona abyuka twice, bibagirwa hari ko baducunze, cyangwa n'Imana yabahumye amaso kugira ngo tuvaho. Birukanka kuri za nka ngo babatwaye inka, barazimaze, barirukanka baratwibagirwa. Batwibagiwe, natwe turiruka, turiruka tujya ku kiliziya. Birumvikana twazamukaga mu mirima, nta guca mu nzira. Tuhageze abajandarume baradufata. Abajandarume babaga bahari ntabwo babaga barinze abantu, ahubwo babaga bari kudufata ku jisho, baradufata. Hagati aho ba bandi nabo birukanse ku nka bagarutse, batwirukanseho n'ubundi, baraza basanga abajandarume baturyamishije aho hasi. Umujandarume umwe akavuga ngo nibaturekure baduhe izo Nterahamwe zigiye kutwica. Undi warimo witwa Faustin akavuga: "Toya, aba bana niba babacitse bakaba batugeze mu maboko, nibinjire, bazapfira rimwe n'abandi." Twinjira mu kiliziya gutyo. Tugeze mu kiliziya i Shangi, dusanga harimo abantu benshi. Abantu bahazi i Shangi, ni ikigo kinini, hari kiliziya ishaje, hari inshyashya, hari amashuri, amasogonderi, primaire, ibibuga, hari huzuye Abatutsi, kuko urwibutso rw'iwacu no munsi rushyinguyemo imibiri y'abantu 17,300 n'imisago, kandi bose baguye aho ngaho. Turinjira, abantu bari buzuye mu kiliziya, ababyeyi, abana, abagabo b'inkomere, ntacyo kurya, ntacyo kwifubika, ari imiborogo. Mu by'ukuri kuhagera byari agahinda. Cyakoze ngezemo nsanga mama arahari na bashiki banjye bo barahageze. Tuhageze tubabwira inkuru ko data yapfuye, ko bari baramwiciye aho ngaho i Mukoma. Arababara, ariko nta kindi yari gukora. Tuguma aho ngaho mu buzima bushaririye, bubi, butagira kirengera. Abapadiri twahungiyeho, musenyeri yaraje arabatwara, badusiga muri iyo kiliziya twenyine, nta mupadiri uhari. Adusigira umupadiri umwe w'imbuza kurahira witwa Amategeko Matusi, arafunze ubu ngubu, bamukatiye burundu. Yari umwambari w'Interahamwe. Icyo yakoraga ni ukuzana abantu, Interahamwe akazizana gutoranya abagore bajya gufata ku ngufu, abantu bashaka kwicwa akabazana, akabaha Interahamwe zikajya kubica. Nuko twabanye n'uwo mupadiri kuri paruwasi, tuba muri ubwo buzima. Buri munsi twarwanaga n'Interahamwe zaje kutwicamwo abantu, zikaza zikica nk'abantu 100, zikagenda, ejo zikagaruka, ibitero bigenda bihinduranya, ariko tukirwanaho, tukirwanaho dukoresheje amabuye, dukoresheje imyase, dukoresheje ibishoboka byose, tukirwanaho. Baje kubona rero ko bitazakunda, twirwanaho bitihutisha jenoside nk'uko bari barabiteguye. Sous-préfet Munyengabe Theodore yavukaga iwacu, yaraje kudukoresha inama, avuga ngo impamvu Interahamwe zidasiba kuza ngo nuko tuzirwanya, ngo nitutazirwanya ntizizagaruka. Adutoramwo abantu b'abahanga, adutoramwo abantu b'abacuruzi bagera kuri 50, abapakira mu modoka, abatwara muri stade Cyangugu. Dusigara tumeze nk'ingabo zidafite umutware, tutazi icyo gukora, tutazi igikurikiraho. Barashuka abantu, n'uwari ufite, n'uwari wahunganye n'inkoni barayimwambura, dusigara tumeze nk'impehe. Uwo munsi wakurikiyeho haje igitero n'ubundi kirica, cyica abantu bagera nko kuri 200. Ariko haza kuza noneho icya Rurangiza, igitero cya Rurangiza cy'Interahamwe yo mu Bugarama yitwaga Yusufu. Yusufu. Aza azanye Interahamwe zuzuye amabisi, yari amabisi nk'atandatu. Ku itariki 29 nka saa 10 bari bahageze, Interahamwe zambaye amakoma, zifite intwaro za gakondo, bafite imbunda, bafite amagrenade. Saa 11 bari batugezemo, batwiraramo, baratwica, ariko bica abantu uwo mugoroba. Ni nayo tariki twibukaho iwacu Shangi. Bishe abantu, imiborogo, abantu baraboroga, kuboroga birashira, abantu bapfa nk'intama z'imbago. Baca imiryango ya kiliziya binjiramo, bakoresha ubuhiri, amahiri babaga barateyemo imisumari, batema abantu, batema abana, batema abakecuru. Ikintu cyaturokoye muri uwo mugoroba twe tutapfuye ni umuvandimwe twari twarahunganye wari uzi iby'amashanyarazi. Yaragiye yica amashanyarazi, bijya mu mwijima, baravuga ngo bataza gutemana nabo, barataha. Ariko n'ubundi barazindutse mu gitondo. Ngewe rero uko naharokokeye muri iyo kiliziya, kiliziya murayizi, nta cyumba kibamo, ntabwo wasobanura ukuntu umuntu arokokera mu kiliziya. Nagiye kuri aritari nk'aha mpagaze, noneho abantu banyirundaho hejuru. Abangiye hejuru bose barabishe, barabishe ku buryo wasunikaga umuntu ugasanga bamuciye umutwe, ugashyira akaboko ukumva akaboko kagiye mu muntu. Amaraso y'abantu narayanyoye, amaraso y'abantu yarantwitse, kuko bankura muri iyo mirambo barankuruye, uruhu rw'amaguru rusigaramo nk'uko umuntu avana mu isogisi. Mvamo ndagenda nihisha mu gikari muri garde-robe y'abapadiri, nyiyubikaho. Saa 11 za mu gitondo n'ubundi Interahamwe zari zihageze, ziraza, uwarokotse, uwakomeretse, n'ubundi barongera barica muri icyo gitondo kugeza nka saa 2. Baravuga ngo kwica nibahagarike, batangire bajye gushyingura abo bantu bari bamaze kwica. Niko byagenze, babaye nk'abahagaritse gatoya, batangira gushyingura. Wari umunsi w'isoko, bahagarika n'abari kujya mu isoko, baza kubafasha gushyingura. Noneho bakatubwira ngo bajyanye abantu kuri Croix Rouge. Icyobo batujyanagamo yari fosse ijyamo imyanda y'abanyeshuri, icyobo kinini cyane, kinini cyane, cyari kinini cyane. Bakajya babeshya abantu ngo ni Croix Rouge, ngo iri kuhavurira abantu, ngo n'uwakomeretse gahorazi, umuntu akagira ngo koko hari Croix Rouge. Icyo cyobo nakigezeho, ubu mundeba ndi umurame. Icyo cyobo nanjye bakintwayeho. Interahamwe zankuye muri iyo garde-robe, zinjyana mu babyeyi bari bakomeretse gakeya, bari bari mu ruhavu, ahantu bari babicaje mu rubavu rwa kiliziya, nicarana nabo. Hashize akanya bari gutwara iyo mirambo, bangarukaho, baraza baravuga ngo: "Mwaba ababyeyi nimusake murebe ko nta muhungu urimo." Basatse basanga twarimo turi abahungu bagera nko muri nk'umunani, nanjye ndi muri abo ngabo. Baratwambura. Ubwo nta kindi cyakurikiragaho, wagomba guhita ujya kuri iyo Croix Rouge bakagutsindayo. Ngewe rero bampaye umwana twiganaga witwa Kamanutse, yari afite icumu ry'ingobe. Baramubwira bati: "Sha," bati, "wari wica umuntu atoya," ati: "Fata uyu nguyu," ati: "Fata uyu nguyu, numugezayo umuterere icumu mu mutima ukurure." Ati: "Reka," ati: "Ndabikora." Baduhereza akana bari bacuje umubyeyi aho ngaho twari twicaye muri abo, bagakubise ku rukuta. Akana k'agahungu bamuvanye mu mugongo wa nyina, bamukubita ku rukuta rwa kiliziya, ubwonko burasohoka, bamuterera nyina. Uwo niwe bampaye ngo njye kumushyingura, hanyuma uwo mwana tumutwaranye atsindeye. Twaragiye, tugeze ku cyobo, turi kugenda, ndamubaza: "Kamanutse, ko twiganye, uranyica nakugize nte?" Arambwira ati: "Ndakwica tubu Abatutsi mwaremewe gupfa." Ariko tugeze kuri Croix Rouge, kuri icyo cyobo bitaga Croix Rouge, ibintu byahaberaga ntabwo ari ibintu amaso y'umuntu yaremewe kureba. Ndababwiza ukuri, umuntu umwe yabaga ari kwicwa n'abantu nibura nka 20. Warahageraga ugasanga imipanga irashabira, amahiri arashabira, amacumu arashabira, abo bashyizemo bacuramye, abo bashyizemo batarapfa. Mpageze, uwo mwana arebye ibintu biri kuhabera, nawe agira ubwoba, ararangara gatoya, muca inyuma ndirukanka. Amaguru yari yagize ibinya, ariko nta kundi, y'amagara atewe hejuru, buri muntu asamaye. Ndasindagira, ngeze mu kibuga hagati mpura n'Interahamwe ebyiri. Baturage he, wa mwana we wambaye ubusa, ko ugomba gupfira hariya? Baramfata, bansubiza inyuma. Nabibwira, ariko hari umurambo uri hariya muri ba bagore, ngiye kuwuzana mu nyice, nimureke njye kuwuzana hariya. Banze kunyica ntarawuzana. Baranzunguje, abagabo babiri b'ibigango, baranjugunya, nuko hari mu mvura, inda iragenda ivaho uruhu. Ariko ndaryama, nitekerezaho, ndeba inyuma mbona bakomeje, ndebye imbere mbona nta bantu bahari, ndasindagira, ndongera ndiruka ngera muri ba bamama. Ngeze muri ba bamama. Bati: "Uyu muhungu aradukoraho, abana bacu babamaze, ugarutse gukora iki?" Sangamo umugore wa data wacu. Ku bw'amahirwe afata umurambo wari uri aho w'umubyeyi wari ukenyeye udukanga, awuvanamo utwo dukanga. N'ubundi n'abandi bari kubamburira ubusa, utwo dukanga aratunkenyeza, anyicaza mw'abo bagore. Abwira abo bagore ati: "Uyu mwana uvuye ku cyobo akaba atapfuye, nimumwihorere, urupfu rwe niruza azapfa." Nicara mw'abo babyeyi. Bibaye nka saa 8, bavuza ifirimbi iti: "Ntihagire umuntu wongera kwica umuntu aha ngaha." Ubwo tumera nk'abarokotse uwo munsi. Ariko za nterahamwe ziri ku cyobo zigiye gutaha, zikanyura mw'abo bagore ngo zize gushakamo abagore, zijya kugira abagore n'abana bazajya babarerera abana. Interahamwe iraza iranyigomba rwose, irambwira iti: "Wowe ndagutwara, uzajya kunderera umwana." Ntekereje ko ndi umuhungu ukenyeye ibitenge, ntekereje ko umuhungu ari ikizira, ndavuga nti: "Uwo munsi wanjye noneho n'uyu." Uwo mubyeyi arambwira ati: "Humura." Ariko nkaba nari nicaranye na mushiki wanjye muto wari warokotse, nawe ari aho ngaho, nta n'igisebe, nta n'uwamukoze. Mbwira uwo mubyeyi nti: "Wanyingingiye uyu muntu tukamuha mushiki wanjye, ngewe nkareba ko narenga uyu munsi." Mushiki wanjye twazanye ari hano, yabyibutse ajya ambwira ati: "Warantanze." Ariko yaragiye, abo bantu bamutwaye baragiye, arera abana babo koko, akagererwa ahetse abana, ariko baramurengera ntibamwica, ararokoka. Ubu ariho, nawe yabyaye abana be. Aho hantu twarahagumye, burira, ndaharokokera, dusigara turi abantu bakeya. Abantu urumva ahantu hari 17,000 n'imisago bahaguye, twari dusigaye turi abantu, abagore n'abahungu, utwana tw'uduhungu duke cyane. Abantu bari bashize mu by'ukuri, twari dusigaye turi mbarwa. Tuguma aho ngaho, ntacyo kunywa, abakomeretse nta miti. Cyakoze ababikira baratwitangira, bakajya baza bakavura ibisebe by'abantu aho ngaho, inkomere. Imiti ntayo, ibyo kurya ntabyo. Hagati aho n'amazi yazaga kwa padiri interahamwe zirayakata, amazi niyo yaradutunze nayo bayakuraho. Twasigaye rero tunywa ikiziba, imvura nk'iyi yahita tukajyaho ibiziba byaretse, tukagotomera, tukarenza, tukagira iminsi yo kubaho kubera ayo mazi twanyoye. Twabaye aho ngaho mu buzima bugoye, tubana n'uwo mupadiri witwa Amategeko, na n'ubu ntiyemera icyaha, akirirwa aragiye inka, ari kuvumbura abantu bihishe mu mashyamba aho ngaho, yabona utarabutse ugiye gushaka icyo kurya akagutanga bakakwica. Igihe cyarageze rero baza gufata icyemezo cyo kudukusanya, abatutsi bose barokotse muri Cyangugu baradukusanya, batujyana ahantu bita i Nyarushishi. Ntabwo bari bagiye kudukiza mu by'ukuri. Nyarushishi yari santere batwegeranyirijemo kugira ngo bazabone uko batwica, ndetse bavugaga ko ngo bazaturenza ku mubyeyi, ngo nibashyingura Habyarimana nibwo bazatwica nyuma, ngo batworose umubyeyi. Tujya Nyarushishi. Nyarushishi, nimvuga Nyarushishi, ni umusozi utabaho inzu, ni umusozi, ni ahantu hatari ubuzima, nta mazi, haba imbeho nyinshi. Baragenda abavuye Ishangi, abavuye kuri stade, abavuye Imibirizi, abavuye ku Kibuye, hari n'ab'i Butare bari bahazanye. Ngeze aha rero, ikintu cyitwa zone turquoise cyari muri kiriya gice cy'iwacu cyatumye twebwe jenoside ikorwa igihe kirekire. Jenoside yararambye, interahamwe zabonye umwanya uhagije wo kwica abantu, zarishe ziriyongeza. Hanyuma umuntu warokokeye muri kiriya gice nawe ni umurame, ni inkirirahato. Ni inkirirahato, ni ukuvuga ngo ntabwo umuntu yasobanura ukuntu yarokokeye muri zone y'Icyangugu. Bagambiki n'abambari be barabicanyi bo ku rwego rwo hejuru, ubwicanyi babukoze neza bisanzuye, bica abana, bica ababyeyi, bica abakecuru, isi yose mbese barishe barimonogoza. Ubwo twageze Nyarushishi, HCR ikaza ikaduha uduhema tukazingazinga tukajyamo, ikatuzanira n'ibyo kurya Croix Rouge. Hashize itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu, ubundi niwo munsi wacu wa nyuma twagombaga gupfaho. Interahamwe zaturutse mu makomine yose ya perefegitura ya Cyangugu zaje kutwica, zaje kuturimbura, zarahageze. Ku bw'amahirwe umuyobozi bavuga menshi yari Liyetona Koloneli, bavuga menshi yari Liyetona Koloneli ashinzwe gendarmerie, yaraje yirirwa aho ngaho aducunze kuva mu gitondo kugeza nka saa 9, ntawanyoye amazi, dutegereje gupfa, turi kureba interahamwe zatuzengurutse, abantu benshi baruta bari aho ngaho. Araza, sinzi ukuntu yakoresheje ubuhanga bwe bwa gisirikari, arakumira izo nterahamwe ntizatwinjiramo. Nka saa 9 zishyira saa 10. Abafaransa bari basesekaye aho ngaho. Abafaransa baraza n'amajipe n'abanyamakuru na za kamera nyinshi na za helikopiteri, zigwa aho ngaho, tugira ngo turakize. Bwahe bwokajya. Abafaransa baraje, bigira mu bakobwa bari aho barokotse, babafata ku ngufu, bafata. Mu by'ukuri nta kintu Abafaransa bahinduye. Baraje n'ubundi, Interahamwe zishaka kutwicamwo abantu bakaza bakanyura ku Bafaransa, bakababaha, bakajya kubica. Twabayeho ngaho mu buzima budafite kirengera, tutazi ibintu uko bizarangira. Hanyuma ariko Imana ntabwo ujya ko abantu bayo bapfira gushira. Mu kwezi kwa munani, ahagana mu kwezi kwa munani, twagiye kubona tubona abasigaye batarapfa, tubona Inkotanyi zirasesekaye. Dutinda kubyemera, ibyishimo biraturenga. Iyo shusho nayo ntijya imvamo. Imodokari, akamodoka k'agahirigisi gahingutse, karimo abasirikari bicaye bateranye imigongo, baraza. Bahageze binjira mu nkambi, baraduhumuriza, baratubwira ngo utarapfuye, utarapfa ntacyo akibaye. Turarokoka, turarokoka, duhobera ubuzima. Ibikomere birumvikana ni byinshi, byari byinshi, ibikomere byo ku mutima, ibikomere byo ku mubiri. Ariko Inkotanyi zihageze twaravugaga ngo ahwi, utarapfuye nibura agiye kurokokera mu gihugu kizima, agiye kurokokera mu gihugu kirimo amahoro, agiye kurokera mu gihugu kitari mu ivangura ryari ryarayogoje abantu. Nageraho rero ngashimira cyane Inkotanyi. Inkotanyi zari zirangajwe imbere na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwarakoze cyane. Ni amateka yacu. Nituvuga ngo mwarakoze cyane, mujye mubyumva muri sens y'amateka yacu. Mwarakoze mu izina ryanjye bwite no mu izina rya bagenzi banjye twarokokanye. Kuri iyi nshuro turabashimiye, mwarakoze cyane. Yataba Inkotanyi, uno munsi nanjye mba ndi mu rwibutso, banyibuka nk'uko tujya kwibuka abandi. Ariko mu by'ukuri mwarakoze. Twarokokeye mu gihugu rero kiduha icyizere cyo kubaho, dukomezanya n'Inkotanyi urugamba rwo kwiyubaka, tujya ku mashuri turiga. Ngewe ubwo muri 94 nari nsibiye mu wa gatandatu, kandi nari umuhanga, ntabwo gutsinda byabagaho. Twararokotse, tujya mu mashuri turiga. Ubu narize ndangiza sogonderi, niga na kaminuza. Abana banjye, mfite abana bane, bariga bose, ni abahanga. Umwana ariyigira agatsinda, akajya ku ishuri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwarakoze cyane. Twariyubatse, mfite urugo, mfite umuryango. Abavandimwe twarokokanye bose nagiye mbashyingira, ndabubakira. Ubu mfite abana dufitanye amasano abiri. Hari abana mbereye nyirarume, nkaba ndi na sekuru, kuko ninjye washyingiye abo bashiki banjye. Ibyo byose nabifatanije n'Inkotanyi, ko iyo zitahaba ntawe nari kubikorera. Ubu rero turi amahoro, turi mu gihugu cyiza, ibintu dukesha imiyoborere myiza. Impamvu tuba tuvuga ubu buhamya nk'ubu mba mvuze, ntabwo ari ukuzura akaboze, ni ukugira ngo abana bacu bamenye ikibi twabayemo, bamenye icyatubayeho, bamenye icyo birinda. Nituvuga ngo "Never again", abana bumve icyo tuvuze. Nituvuga ngo ibi ntibizongere, abana bumve icyo tuvuze. Nituvuga ngo twamaganye ingengabitekerezo ya jenoside n'igisa nayo cyose cyatuma u Rwanda rusubira aho rwavuye, abana bumve icyo tuvuze. Bana bacu abakiri batoya, igihugu ni icyacu. Ntabwo dukwiye kumva amabwire y'abadusenya, ahubwo dukwiye kumva inama z'abatwubaka, tukubaka u Rwanda rwacu rukomeye ruzaramba, abana bacu bakazakomeza kubaho mu gihugu cyiza nk'iki turimo, dukesha Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane. Twibuke twiyubaka.